Abarimo gukurikirana Big Town TV mwonje mwiri ya makuru yanyu ndakeka ko mumeze neza cyane kandi mukamurimo gukurikirana Big Town TV gatano kuri gatano. I go by the name Bakti. Uyu munsi kuri Big Town TV turi kumwe na the one and only Jihozo. Ishano ritangaza besh. Uri ishano se Jihozo? Ah dishitamva. Kureka kumwizo kuri. Ndiye Jihozo simatigara mwene butera umuturagara. Ehe. Senga Imana y'umwijuru. Imana yindi yabanye na Sadura kanamisha kana Bedenego. Imana yazuye Lazaro unyikoresha shitani ukanyikora ufite abazimu. Agusengera Imana. Kabwira Imana ngo Mana horera amaso yanjye. Ufite inkingo zingahe? Ah inkingo zose nazifite. Izayi kiza corona se? Eh. Wese urakingiye? Eh. Eshatu. Bagete no murwahe nuko. Reka ngusige kwanze njye no kururande. Bagete ushobora kuba warwaye corona n'uwinyengera ahubwo ni. Bimeze gute Jihozo? Ngemeze neza. Yeah. Jihozo hari amakuru menshi uri kuvugwa hano hanze. Ngo ratwite. Ako ni bagete inda nkwite ni ya bagete kuko ni wamubivuga. Nta wundi muntu umva avuga ibyo bintu ni usibye bagete. Ubwo nimba nwite bwo ni yawe twararaye. Oh yeah. Sobanura. Never. Amagambo yihorere. Eh. Tuvuga ibindi. Ntabwo twite se. Oh, amagambo yihorere. Icyo gikwembe wifunze ngaho na. Simba namba igitenge ari kibazo bitwaye. Ngo wambaye akamini imbere niyo mpamvu wifunze igitenge. Eh. Fa kuba nambaye neza. Eh. Yego. Akufite amagambo menshi. Ariko bagete. Ntabwo wanuriye ndagwa tuzashaka mu diaspora. Ni warongwe mu diaspora. Ntabwo ari ufite bwiza ukuri. Hako kuki ufite amagambo shitani ako shitani bave mu bana b'Imana koko shitani ubu akurima wasanye ituro by'umuhanuzi ntago waronga mu dasepora cyarabanye bijyana mu modoka zifite twarabavumbuye amato gahunda z'amaturo twarabavumbuye bagite ijye ndi kukubaza ati kumwe turi babiri visave niko bavuga mu cyongereza ehe ntacyo mu gifaransa ntacyo ngereza nzi mvuga nabi abantu bunkurike mwihangane ntabwo nakubwira tuzarongo uzarongo mu diaspora ni waronga mu diaspora mu mamodoka yayandi avaka afite imitanda n'ibiki n'amo meza arimo eh umukobwa witwa Isimbi uramuzi oya banza umbwire oya winjijisha abantu Isimbi uramuzi oya wimbwire ibyo ubimbwire nyuma niko byagenze ego waronga mu diaspora ego sinabikubwiye ego oh ah eh byose ni ibiki go ego ego none so oya none oya ibyo birakureba oya akufite shitani mana sengiye bagite nokuri wongera umuhagakiza gashyitse mu izina rya Yesu bagite ari kintu wampaye cyawe eh ari cyo ituro ushukuri kuganira hano ari kintu wampaye cyawe ituro eh oya cyawe
Ngo ya? Umuja siporo naramurongoye cyane wagwa murongoye. Naramurongoye. None se nago nabikubwiye? Barabimbwiye. Abantu bufite shitani na nyabingi musange sarongo. Mwizina rya Yesu, twa dukorera Imana ngo dukorera shitani n'abapfumu. Dukorera Imana ifuka. Agakora sikamwe kwanze cyitwingira mu. Haleluya. Gwaraje bigenze neza. Yesu araje bigenze neza. Kwa simati gararaje bigenze neza. Uzarebe yago niyo njya kugira miliyoni uzansuzugure za views. Eh, nukuri ku Imana mbivugiye kuri kamera. Nubuhanuzi se cyangwa nokuvuga gusa. Ndakubwiye ngo namusenyera ati suwejo njye kwisengera. Yigira miliyoni. Eh. Nk'umuhanuzi ubafite za kiyeri kira gisambo. Urashubirebe. Radi agukora muhanuriye ariko amusengera kubona amacano akaza baya hanaguye bakanshyira hari ati gihoza ibintu wavuze nibyo cyangwa sibyo ko ba Yego TV show baya hanaguye bimeze bite kandi Yego TV show isumba byose iri kumwe ko nzayicaraho nonge nyicaraho yaguhaye televiziyo reka kumuvuga nabi atansiyo yaraguhaye televiziyo kumugaragara ibyo bisambo umbwire ibyo bisambo ayihawe n'abantu bankunda mwituma mbisubiramo aturi kuvuga Imana ari cyo ushaka kumbaza ngo nkimbaza se oya niwe wabizanye ibyo ngibyo ariko yaraguhaye televiziyo uzaje uceke Imana ehe yarambwiye ngo nzavuye ko arewa Imana umuntu wayimaye nago nagwaje mu kigano cyanjye yarambwiye ngo yamaye televiziyo karirimba umunsi wose kandi yarambwiye tuvuge ko ari giye guhaye televiziyo ariko yaraguhaye ni umuntu wayimaye twarimo tuganira tujye ko ari kigano batije ko na simati garo ate he ati mware nabonye muri anniversaire agonga yiravuga yuko bamusoye arimo areba umupira Nagahonga ireyo guhaye matora. Wembwire babo bagore. Wembwire abo bagore gye. Eh. Mbwira gye baze njanje. Gahonga rero nawe mfitanye ikibazo. Wembwira aba amaniversaire bara yakoze. Bantu ba Big Town. Abantu ba Big Town nyama nabandika comment bantu. Ehe. Ako gyoze kambwiza ukuri. Ako bo Big Town munyanze ntawe ufite shitani iwanyu. Ari umuntu ugufitiye ikibazo nashaka kubaza. Ambaze iki se? Ambaze. Eh, egera n'umubaze. Eh, yashaka gukiye. Ambaze na muredi. Eh? Nakomeje kuvuga kumva uvuga kuri umuhanuzi w'Imana, ubuhanuzi wabwa kirehe ryari. Gende nase umuhanuzi w'Imana, Imana yamuhamagara. Gende ndo umuhanuzi w'Imana yahamagaye. Umpamagara imbira ko impamagaye nka Eliya. Yaguhamagaye ryari? Urashaka iki ngo ngwire iki? Iwe. Unagiye kugenda bite? Nyime yaguhamagaye ryari? Eh. Eh koko kirisito uragira ngo bigende bite aya numenye igira uragira ngo bigende bite nyine abantu bakimenye kuri umuhanuzi n'ibyo wakirwa ni bihe birasohora bazibyo kuko birivuga iki abanje Yesu yaduhaye ubutware n'ubushobozi kurambura ibiganza ku barwayi bagakira yego kwirukana abadayimoni mu izina rya Yesu bakagenda uvuga uti ese ubwo buhanuzi uhanuye bugasohora n'ubuwe oya ahubwo yakirijwe muri etorero nicyo ushaka kumpamagara Akirijwe noneho muri eto. Uri umuyobozi w'amatorero? Hoye. Ntabwo ndi umuyobozi w'amatorero. Ariko ushobora kuba nta hantu wabatirijwe, nta hantu wakomerejwe, nta hantu na. Eh? Ushaka kuri nawe uri igisambo. Oya ahubwo uri igisambo. Ahubwo ndi kukubaza. No rese reka nkubaze. Umuntu witwa Dawidi yabatirijwe. Eh? Usibye ko yagize itorero nabatirijwe. Ndi n'umwizera, umuhamya w'ubugingo, umwana w'ubugingo. Umwize, Bibiliya ivuga iki? Uwizera wese akizera ko Yesu Kristo yagize gute ari umwami n'ubukiza w'ubugingo bwe ubatize eh ese wewe wabatijwe ku giti cyawe uko ni ukuri ku ijambo rya wabatijwe nyine ku giti cyawe oya wabatijwe ku giti cyawe ah nabatijwe mu mazi menshi ndi umukristo ujya mu ijuru ahubwo wowe unyine wabatirijwe he ko ari byo nkubaza ukasimbo oya Aze gumeze nkuhangana. Uyu muntu ko ari igisambo wewe. Oya wabatirijwe nyine. None so ya bigende bite? Harabazi ko batijwe muri Yorodani kuga wewe ntuzi nawe wabatirijwe. Yenda batirijwe mu mazi menshi. Hehe nyine. Uragira ngo bigende bite? Ninde wakubatije? Uragira ngo bigende bite? Si uyu muhanuzi dutinya kuvuga aho yabatirijwe. Uragira ngo bigende bite? Eh? Wabatirijwe nyine. Bigende bite se? Oya ngire wambwiye ngo nkubaze icyo nshaka. Rero ushaka kukinsubiza. Hari ibibazo usubiza n'ibyo udasubiza. Ngenda ngira ngo nkubaze. Wambwire ibyo nkubaze. Ajya nkubaze. Umukristo njewe cye ndi umukristo ndi umwana w'ubugingo ndi umudivantiste umunsi wa karindwi nabatijwe mu mazi menshi ntiwumva se yego mvuka ubwa kabiri ndi umwizera icyo ushaka kumenya nicyo nyine nashaka kumenya ahubwo ninde wakubatije abantu b'iyi minsi bayahuwe ngo ni Rodovico bagenda batijwe ku bwa Rodovico basaba n'umusinzi afite icupa mu kabari wagenda batijwe ku bwa Rodovico agakiza
no kwihana no kwizera biratandukanye yego kwihana wabara kwihana ukwakira Yesu Yesu Kristo nk'umwami n'ubukiza bw'ubugingo bwawe okay no bivuga yuko wizera nk'umwizera uwidini y'abadivantiste b'umutsi wa kare oya reka tuvuge nyine ndese sibo bakubatije ntubemera urabihakanye se nta ngo mbarizwa mu idini mbarizwa mu itorero itorero ri rya Kristo rya Kristo umudivantiste uri umudivantiste b'umutsi wa karindwi ubu none wahiriza amahame y'isabato umwana w'umuntu n'umwami w'isabato umwana w'umuntu n'umwami w'isabato nyine urayubahiriza Deca nu bazi. Ei. Deca nu bazi. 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 Deca Itorero rya Kristo ahubwo ni iki? Ni umuntu wese wizeye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Akemera ko yagize gute yabangwe ku musaraba agapfa agahangwa ku misigati. Ariko gye nuri muri kwepa ababyeyi bakureze. Bakakubatiza. Ka ababyeyi ugira se? Umubyeyi ni Kristo. Ni we ni Ariko se Kristo ari. Munyereke. Ngende shakoya muje tujye tuvuga ibintu. Kristo ni mu murebe ari he? No nesereka ngo Nge munyereka abanje ngo kubatije ni Kristo se sorry abanje ni mwiyange mwikore musaba oh ya no ibyo ni ibyo usoma Kristo ni wakubatije mwitore rya Adventiste narizeye pimpesha kugira gute ku mwana w'ubugingo ariko umva ndakubaza wakubatije ese mwitore ryanje oh ya umuntu wambatije se eh uri murambiye aka amazina y'uwambatije se ntawo ntawo ushobora kubuta mwibuka oya ibyo ntago ari ingenzi eh ntago nje kumwamamaza kuri YouTube bambateje uje kwamamaza nde kwavuga kuje kwamamaza kwamamaza Kristo wa mwagakiza ariko nge nakubajije ngo uri umudivantiste w'umunsi wa kangahe wa karindwi ubaza wemera isabato isabato uyikoreramo nyine yes ibyo abadivantiste bakora ku isabato naho urabikora umunsi wa karindwi Imana yahuhaye umugisha Imana yavuze ngo umunsi wa karindwi mu ruhuke mugire gute mutekeze ku mirimo okay none rero umaje kubatizwa Nitore rya Adventiste bazi uko ubwo buhanuzi koko uri umuhanuzi. Reka nkubwire. Imana ihamagara abantu. Yego. Imana kandi ikora uko ishaka mu gishaka. Uko ushaka. Yego. Kandi Imana ikora icyo ishaka. Ahubwo se reka nkubwire. Itorero ubarizwamo cyangwa se idini ubarizwamo. Yego. Uyu munsi wa none idini ubarizwamo. Aka kanya. Yego. Yego. Ugendera ku idini cyangwa ugendera ku bya Kristo. Okay, wenda ngusubize kuri ako ngako idini mbarizwamo n'itorero mbarizwamo. Icya mbere nda idini n'itorero bitandukaniye. Oya, itorero riri mu ibanga. Idini bitandukaniye. Reka nyine mbikubwire. Ariko niyo babarura bavuga amadini n'amatorero. Ni kukubaza. Idini ni amahame y'abantu bashyiramo. Oya, umva nyine mbikubwire mba ndagusoye. Uretse gato ngusubize. Idini ni amahame y'abantu bashyiraho, bagashyiraho n'imiyoboro n'amahame n'amategeko agenga iki idini yabo. Ariko itorero ni rya Kristo. None se umuntu wese wizeye Kristo, nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, wavutse ubwa kabiri, yego uwo nguwo agize itorero rya Kristo. Aho ari hariho hose, nushaka kuba uri umugatolika warizeye ukabatizwa mu mazi menshi, ugize itorero rya Kristo. Warizeye mu mutima wawe. Ese ari umukatolika wageze wumva batijwe mu mazi menshi? Ubwo ni urugero nguha example. Nushaka kuba uri umuporoso, nushaka kuba uri umudivantiste, nushaka kuba uri umwadeperi, Imana ntabwo ibarura amadini, ibarura abizera. Ariko abizera babarizwa he? Muri Kristo. Ehe, hanyuma ya Kristo. Kuki Kristo yasize itorero? Nyuma ya Kristo hari ubugingo. Oya, iyo bavuga amadini n'amatorero. Wera nubwo wavuze ngo ntabwo waje kuba. Wera ni we ukora imirimo ikomeye, ni we wemeza abantu. Tugira ubwoba cyane iyo tutakimwumva twiba z'icyo twako uradusha kuwo mwuka wera. Ni Yesu wawutugeneye. Okay. Imana ntagire bijwe umuntu aririmba. Nyine wenda. Upfa kumva bigezeyo. Reka mwibariza kandi kabazo kamwe. Wa munyamakuru sija kubazwa nawe. Umva noneho. Umva. Ntago. Ntago ushaka kubazwa. Wa munyamakuru ni igisambo. Sija kubazwa nawe.
wowe munyamakuru ni igisambo natandukane na ba Ezekiel natandukane na ba Pastor Claude natandukane na papa bitangaza ibyo ni igisambo niyongere kumva oya uwo nguwo ase waretse gakwibariza kabazo kawe ugize ko wabwikize kandi ari ubwambere waretse gakwibariza uyu ni umufarisayo gusama rya farisayo Nu mă farisai. Cum nu cum vă cangui toare ngo ja Kristito ngo na madini. Ja barizwa mu itoro ja Kristito. Nago barizwa mu madini. Ya umugaturika wizeye. Ureka ngubwira Yesu yaravuze. Icyakora bamwizeye yabaye ubasho wo kwitwa abana b'Imana. Wimbariza mu madini, singenda mu madini. Na nungu njya kuyasengeramo. Usenga ku giti cyawe. Ndumwizera. Ndumwizera. N'umushinga wawe. Ndumwizera. Bakiye. Umuntu ntabarizwa mu idini ntabarizwa mu itorero urumva ni igisambo kiriyo wimbwira yewe arashya kubaza ikindi kibazo ambaza iki ndagusha kubazwa kubaza nawe mbaguruka nigendere no nta kindi kibazo muhaye kimwe cyonyine oya nigendere bagite oya ndagushaka mbaza bagite ndahita mbaguruka nigendere oya icara tuzangaho nta kibazo ushaka baza okay kubera iki usige uvuma abantu cyane ya nta muntu mvuma Claude ntabwo wamuvumye? Oya, namugate Claude guhora no kuwiteka nzagusengera ku mana nyagasana Imana ireba. Usige ufite imivumo itabaho. Kube wavumye yego. Oya. Nubwo ngo bose uvuga ngo Ngo navuma yego. Ngo miliyoni ibiki? Oya, yego namusengera n'umwinginzi we musengera mvuga ati Imana nyagasana amaboko ya yego Imana muzamure. Turi kumwe nafite views ziri hehe. Ehe. Hari views uri kubona? Ego mujya mwemera ko ari abantu bahamagaye mu gusenga. Ni umuvumo nyine usige uvuma abantu. Oya, ntabwo ari umuvumo. Afite Ezekiel kirya gisaho Ezekiel ujya kushuka abagore abagabo ngo nibaze barongora umugore we ngo batange 800 napfuye na yego na Ezekiel abirwemo koko aya kumugabo ya mwaka miliyoni baze ibyanditswe no kujya bisohore Ezekiel ngo insige numva ngo muri kubyumva kimwe niyo mpamvu urimo kumuhereza amagambo ngo yaje kuri Big Tan ngo aramvuma aramvuma se urawi afite ikeza kirere ngo nta muntu uzagushaka ngo yagushaka gute ngo warabuze umugabo kubera iki ngo ugira bibiliya yangirihe we bibiliya yangirihe na bibiliya ugira na bibiliya ugira reka ngusomere bibiliya yange ngusomere cyanditswe ako ibisambo bitazi no gusoma ijambo ry'Imana ngo yaramvumye ngwirira ngo yaramvumye ngo iki yarakuvumye ubimbwira eh arya birihe Oya bubimbira mbyumve. Mwaravuganye kuri telefone ngira ngo. Oya mbira nawe nyibiganiro byawe. Ahanga ngo muri kumvoma. Nago ari twebwe. Oya bimbire ko twakora nkigano nawe. Ngo nago uzabona umugabo. Kubera ko ngo namugore urwanire mu kiganiro. Namugore ukubita umugabo. Ngo niyo mpamvu bituma utazabona umugabo. Birivuga iki? Nta kigore kitazabona ikigabo cyacyo. Ijambo ry'Imana rivuga. Ukuri kose uzabona ikigo kigukwiriye we wa mukobwa uri kumwe nushaho ufite imyaka 100 uzabona ikigo kigukwiriye ko nta kigore kitazabona ikigabo reka ngusome ijambo ry'Imana riboneka muri Yeremiya ibice byaho 5 ahako ngo yaramvumye reka musomere icyanditswe reka ujye musomere icyanditswe reka tujye tugera mu ijambo ry'Imana reka dusome muri Yeremiya ibice byaho 5 umurongo wa 14 harabango nicyo gituma Uwiteka Imana nyiringabo ivuga itya iti Ubwo bavuze iryo jambo dore nzahindura inkwi n'amagambo yanjye nzagira umuriro mukanwa kawe azabatwike Wumvise ubuhanuzi bukomeye bw'ijambo ry'Imana Ehe Eh Nago wabyumvise cyangwa Iya subiramo Yeremiya ibice byawo 5 umurongo wa 14 reka gusomere wowe Ezekiel wagisambwe Rabango nico gituma Uwiteka Imana nyiringabo ivuga irikiti Ubwo bavuze iryo jambo dore nzabahindura inkwi N'amagambo yanjye nzayagira umuriro mu kanwa kawe abatwike. Nzaba umukire nzashaka umuzungu ntabwo nzashaka umwirabura mu izina rya Yesu. Eh. Nzagirirwa neza n'Imana kubera ko ibicano byo kuvumana namaze kubyiganzura
menya kisumba byose ari itanga umugisha umva ijambo ry'Imana rivuga uko rivuga mu migani yavuze ngo nza umukene siko yavuze eh umva ijambo umukene mutindi okay umva ezo kere wagisamba we umva ngubwire ijambo ry'Imana uko rivuga mu migani 22 umurongo wawo wa kane ravango uwicisha bugufi akubaho uwiteka ingorano ye nubukire ni icyubahiro n'ubugingo ikintu ushaka ni iki uwicisha bugufi akubaho uwiteka ingorano ye nubukire n'ubugingo urashaka iki abagati ya 6:7 ntimuyobe kuko uwiteka atagira gute imana itanegurizwa izuru cy'umuntu abibye n'icyasarura Obadiya igice cya 10:10 umurongo wa mbere igice umurongo wa 15 ravango icyo umuntu abibye n'icyasarura yego yego je nago umuhanuzi Imana yahamagaye yamamagaye kugira ngo sengere abantu babuhoke bahabwe umugisha n'Imana reka babasomera ariko reka basomere ijambo ry'Imana Yesu ugira ngo gusoma ijambo ry'Imana Obadiya igice cya 10:10 waho wa mbere igice cya 10:15 avanga kuko umunsi uwiteka kuri hafi uzi amahanga yose uko wagenje ni kuzagenzwa ibyo yagize bizagusubira ku mutwe twakira ijambo ry'Imana nimbi wanyweza kere mufite ibicariro iwacu nawe bisanya mu izina rya Yesu ngomba kumukira kuko amahame y'ijambo ry'Imana uwicisha bugufi akubaho uwiteka ingororano ye n'ubukire n'ubugingo n'icyubahiro ibyo byose ibindi byose uri gutekereza ni shitani ziwanyu ni nyabenye ziwanyu nabazimu biwanyu ntabazimu gihozo mfite imana ikugendere guha umugisha ahubwo ubu ngubu iyo wicaye mu rugo sureba televiziyo neza urabize ku mwami imana zantabara nicyo gituma namwara nicyo gituma nkomera mu maso yanjye hakamera ngurutare zikuntsindishiriza ari hafi yanjye ninduza ndega ko Yesu ari we mahoro yanjye Yesaya 57:7 Imana uko ngaho iyo ndandirimbo ngo niririmbe noneho iyo wicaye mu rugo ubungubu umaze ibisambo nka Ezekiel ubundi ngiye ko gihozo mpanura ibikomeye usige uvumana cyane nicyo kibazo uvumana ibi biravuga ababanga mu bayesha mu bujigisha ntimubavuma Claude oje cyari gisamba akose ko ndi ntamubonye ari kurata abana ngo yabyaye mu bagore batandukanye byari umufiririza abana ibyo ntubimbwire ibyo ntubimbwire nta nubwo mbabyara gye urambaza ko ndi muri ndamubyara gye mbaza abandi ubu ngubu iyo wicaye mu rugo sureba televiziyo ndeba televiziyo ukamenya n'amakuru agezweho ushatse kuvuga iki iyo wicaye iwawe mu rugo ndeba sangira umuriro gye na televiziyo ugira iri hehe ufite televiziyo barayiguhaye iyo wicaye mu rugo ntabwo ureba televiziyo narayigurishije warayigurishije ntayigira eh ariko nzagura nindi byose kugira ngo reka nkubwire Yesu kwa Yesu dufite ubutware dufite ubushobozi Imana izama nindi warayigurishije akose kuri kuvuga amagambo menshi iyo uri mu rugo iwawe ntabwo uryama neza ku kamatora keza ngo matora ya Dodoma agira ngo bagite niho ndyamisha wembwira eh ntabwo uryama neza mukamotora keza uvuga iki nyine umeze neza ushatse kuvuga iki ufite matora nziza wowe ntayo ugira nanjye ndayigira uryama hasi ariko umuntu kugukorera umuti akaguhereza matora wowe uryama ku isima umva gihozo umuntu kugukorera umuti akaguhereza matora wembwire bisamba nziza ya Dodoma wembwire bisamba njye sishaka kubyumva njye nkorera Imana nzabaho mu kubaho kw'Imana ibisambo nibyande wembwire bameshye kwa simati garongo tuzamukora amaniveriseri abantu batanga amafaranga bagahonga rero bararya baraburasharama ngo ni abakozi b'Imana ako bibiri ivuga iki muzamenyera ku mbuto zabo wembwire uri kumbwira ariko baraguhaye umuntu yaragukoreye byiza uyu munsi nubwo ushaka kumuvuma n'abantu bankunze barabingurira baranabimbwira gusa yagorambwira tuvuga ko ari gahongo yari wagize gute wayikuguriye kuko ndi umusore nkava ko nagwaye matora abantu batekereza ibindi yego abo bantu ushobora kumbwira amazina yabo baguhaye iyo matora ariko se umuntu nimbavuza atari nabuzi ni gahongo yari uzi waretse kumbwira amagambo menshi ako oya nyine nje ndashaka kugukosora mu mvugo zawe nyirubwite nimbambwiye ati ntago ari wayiguza imbere y'Imana ibaho none wayiguze uramuzi wayiguze uramuzi nzamuye ikiganza yambwiye ati ni umuntu wayikuguriye wayiguze uramuzi ariko uri kumbaza ibintu byinshi kugira ngo ugende bitibwe ati
uri kumbaza ibintu byo ushaka ngurindi se kandi ufite matora nziza na televiziyo nziza urimo kwirebera abagete bagisamba mwabantu abagete bagis nabantu batiba kuri ma YouTube ngiye kuzayava Uri kumbaza ibintu byinshi ubuse ko ndi umushomeri wankoreye akantu hari rwavuga ati do smart ngo namuremeye ariko imana imbeshaho kuko imana inkunda kubarusha inkunda cyane ko bati gihozo namuhamagaye nzi ko avuga ukuri kuko kuri zaburi ya 15 ivuga ngo iki agasomeye zaburi ya 15 kuri ivuga Ezekiel yaravuze mu mugabo uzabucyaza azahura nibibazo cyenda muniga ndamuka ati nyine ngo kigore kiri ngo gikobwa kirwana n'abagabo ntabwo kizabona umugabo umuntu uhagaze hejuru y'umugabo mugenzi we yambaye ubusamagara ari hejuru ari kumwe n'umugore we ngo afashe ngo umugore wanjye waje kumurongora ngo yambaye ngo za puritase ngo umuhanuzi w'Imana ajya muri ibyo wari wambona mu manyanga wowe bagite imbwa z'ukuri Urabona manyanga? Oya. Oh, yeah. Oyavugisha ukuri. Nago ndakubona. Ariko azakeragaze ejo umugabo mugenzi we yambaye ubusa. Ko yambaye ngo nasaga pote za puritan. Nyine nimba yafashe igisambo kije kwinjira umugore we. Umugore ni kibazo. Urongora umuntu wambaye gapote umugore yambaye. Ako mwagiye mukizwa mukagira ku musara abantu b'Imana. Mwagiye mukizwa ko iyo yavuze ngo abyeye n'umugore wa mugiye gito. Njye kintu ngusaba igihozo mbwira uzarekuvumana imivumo imivumo yawe uzayigabanye na murumvuma bibiri yavuga iki aba banga nti mubavumu bagira gute ubasabira umugisha guhora no kuwiteka mubaze cyakindi oya nakushaka umunyamakuru mbasa bagite nakwanze ijwi rye nako ngiye kukubaza ajye kukubwira ajye kukubwira ah ntakintu ushaka kumva iki kubera iki oya ndashaka kuvugana nawe so numiye wamutsinye se oya so numiye bagite nge kwakuruka oya oh, icara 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 zwa turi kumwe ehe uyu munyamakuru wamutinye yaba we oya afite amanyanga ni gisamba nge mvugana ni gisamba kubera iki ebira dore bira kurivuga zaburi ya 15 navuga ngo iki iravuga ngo uruko Asta kuri guseka. Aba na pamuki bwa no jaba gitu. Ntabwo mu nabo jaba gitu. Kuberi cyo fite amagambo me. Oya. Oya. Cyangwa wasinze. Bantu mwasinze. Jehozo uyu munsi wasinze tu. Bagiti yasinze mwa. Uyu munsi wagasomye ho kabisa. Oya jewe. Eh. Tuzajya mu ijuru kureba bariyo. Najyo sazajyayo n'ukuri kwasazajyayo kwirabera bariyo tuzajya mu ijuru kureba bariyo ntabwo wareba Yesu uri umusinzi vino n'umukobanyi ushuka rero ntagira igihozo wagasomye uyu munsi wagasomye rwose Petero yabwiye ngo iki yavuze ngo umwe mwisha mu mubambye n'uri kudukoresha ibi Ehe. Buzuye mwuka wera bari mu cyumba cyo hejuru. Bara buzuye mwuka wera barangije bava mu nzu bajya mu makaritsiye. Baravuga ngo umwe mwishe mu mubambye ni uri kudukoresha ibi. Yesu wambambiye ku musaraba ariko ko takanyemera gihozo n'amashuri. Yego. Ana nawe mwira aho bagete. Ubu Yesu ari kukwemera umwirabura abazungu bahari. Tuvugisha ukuri. Oya tinya Imana yo mwijuru. Yes. Usibye. Yes. Ubwo se uri mwiza. Ngo se njye yari kunye. Yari kunyanga. Abana beza b'ibyuki bateye neza moshe. Kundusha? Eh kukurusha. Bagete ntago teye neza. Yehozo uyu munsi wagasomye rwose we. Reka mu izina rya Yesu. Ndi kukubwira uko niyo mpamvu kuri kukurya ugahita uvuga ibikurimo. Hari abana beza. Harya wanyoye ji? Oh ah. Wanyoye ji akayoga? Si fanta nguriye se. Ji akayoga? Fanta citron si nguriye. Ni ji akayoga. Yesu rya Yesu. Kandi bagite ndagusengera kandi uri ihana. Araza kwatura. Okay. Dukomeze. Umvuka ijambo ry'Imana rivuga Zaburi 15. Oya, wigira gute? Windingana gye mvuga ijambo ry'Imana nkuko riri tugasoma mu byanditswe. Tukumva ijambo ry'Imana rivuga. Icyo rivuga. Zaburi 15 avuga ngo Uwiteka ninde uzaguma mu ihema ryawe? Ninde uzatura ku musozi wawe wera? Nugendera mu bitunganye agakora ibyo gukiranuka. Akavuga iby'ukuri nkuko biri mu mutima we. Utabeshyeresha abandi ururimi rwe ntagirire nabi mugenzi we ntashyushye inkuru y'umuturanyi we mu maso ye munyagisuzuguriro arahinyurwa ariko abatinya Uwiteka arabubaha
icyo yarahiriye naho cyamugirira nabi ntiyivuguruza ntaguriza ifeza kubona indamo zirenze urugero cyangwa niyemera ibiguzi by'utariho urubanza ugenza atyo ntabwo azanyeganyizwa kumvira abarye imana ariko ngorana n'uwo muntu umuvuga iki uwo muntu usije kuvugana nawe ariko si waretse ngo nakubwiye ngo sije kuvugana nawe umva ikintu cyo kugira nawe cyo kubaza no mana mu izina rya Yesu nirukonye shitani n'ingabo ze n'abazimu n'abaterekera n'abaraguza mu izina rya Yesu w'Imana wera ukora imirimo n'ibitangaza wa wundi wasuye Lazaro akava mu gituro bagite nako shaka kuvugana n'uwo mugabo umva cyo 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 nago akaniye nago cyo kubaza oya mbaza cyamaguruka nigende oya guma ngaho kuko se kuki udashaka ko kubaza usije kuvuga n'uwo mugabo kubera icyo ufite urwango afite shitani kubera iki afite shitani icyo ni igisambo muri kumwe oya abantu urakizi se ariko mwabantu abantu zabaza kwibera kuri YouTube mu bumve koko yo ugiye mwari mwabona umuntu usaba Imana ingirira neza ikantunga neza ikangirira neza Asi waretse ngo kubaza ikibazo kimwe Hari aba papa bitangaza abo bahe Papa bitangaza serika koze izina rya Yesu Ndabirukanye mu izina This back ti baramuhamuye Ibuka mibi shitani Baramuhamuye we ye baba Ndakubita ndarimbere ndatwita kwa jina la Yesu Tusiga abana bana bose kwa jina la Yesu Papa bitangaza na waize Icyo umwana w'umuntu yarekanwa no gukuraho imirimo yose ya Satani Yo warahamutse Papa gitangaza se yakoze iki Wimbaza Eh Wimbaza koko Oye ninjye uri kubaza none we he Papa gitangaza Wimbaza bira nibisambo Eh Wimbaza Kubera iki? Birane bisambo. Ehe. Uri kunyumva? Mbana nababonye nabakubita imigeri myinshi cyane. Yongwe? Oya, yongwe ni umuntu mwiza. Ehe. Ni umuntu mwiza. Yongwe ni umuntu mwiza. Claude. Ari cyari gisambo. Gafaranga. Oya, birane bisambo. Gafaranga ngo warongwe ngo neti murafa. Ariko umukobwa wasenze Imana ajya kurongorwa n'umugabo ufite abana koko. Ehe. Yee baba wa Yesu w'i Nazareti. Ndagukunda nawe urabizi. Ntuzame umugabo ufite abana. Ese umugabo ufite abana ntabwo arongora. Wabyaye koko iyo nindushye. Ntabwo arongora. Iyo nindushye. Aya ntaburuki ntabwo. Ndaje kurongora wibimbwira. Eh uyu mugabo ufite abana ahubwo niwe mwiza. Iyo nindushye. Wese ntabwo wamwemera. Imana igomba akuwa mu nyama kuko cyari kumbasa ubundi. Nyine. Wewe ntabwo wamwemera. Bari wowe umbasa bagita. Eh ntabwo wamwemera. Cyangwa umugabo windushye sinamwemera. Nindushye. Yararuye. Ubu se haje umuntu wabyaye w'umugabo ntabwo yakurambagiza. Ehe. Ntabwo yakurambagiza. Ntakabazo keza. Ehe, ntabwo yakurambagiza. Sishaka mbaza. Ehe. Ntabwo yakurambagiza. Wowe mbaza, wowe si mushaka. Ehe. Cyo ni gisamba. Kuko kiri kutsinda nyine. Wowe n'umugabo wabyaye ntabwo yakurambagiza mu kanabana. Gisamba hano. Ehe. Ninjye uri kukubaza none ntabwo yakurambagiza. Umugabo wabyaye. Ehe. Nise najyaye simu kwa jina na Yesu. Abazimu narabirukanye mu izina rya Yesu ngomba gushaka umusore kuko nanjye ndi umukobwa ndindukye se ntagurinda ehe nekarekarekarekarekarekareka mu izina rya Yesu abazimu shitani umugabane wagabanye ni mubi shitani ni muri no kureba simatigaro sinzagukorera umugabane wagabanye ni mubi akoze ko shitani Imana yamuciriye iteka mbagete shitani Imana yamurebye ngo ati nguciriye iteka wembwira None se ngabure Anet Murava bigiye kugenda gute? Ese bana atagiye ku ruha nyine. Umuntu ashaka umugabo ufite wakoze divorce. Umuntu wabanje kumva umugore, uwe nurumva umugabo ugiye hari uramwemeye. Warasenze Imana yari mu ijuru n'isi koko. Icyo ni igihano Imana ibiguhanye. Ni ukuri ko Imana umugabo ufite umugore. Nubwo narota mu nzozi nabyuka mvuga ati kwa kina na Yesu. Shitani ndagutwitsa mu izina rya Yesu. Ubwo azaba ari inzozi nafata amasengesho y'iminsi 21 nk'aya Daniyeli byo kubahuza ntabwo ngo ubeye Ezekiyeli arakubwiye ngo nukomeze gutyo ntabwo uzabona umugabo cyangwa igicucu nzanamukomagura ariko niyongera kunzana n'amagambo nzanamukomagura Ezekiyeli nimba uri no kundeba simatigaro nkongera kunzana n'amagambo ijambo rye bavuga ngo ibitugu by'apfapfa bigize gute bikwiye inkoni nge nzongera ngo ukomagure Ezekiyeli nta mikino urabizi nzagukomagura uri umugore uri umugabo ufite urugo nge ndi umukobwa sindi umugore nge umenyera abagore ese ubu ngubu gafaranga aje akagutereta wewe wabyanga ariko gafaranga ni nuko ari bogari mbwira n'izina ryo nyine ryavuga gafaranga gafaranga afite iki afite gafaranga ari umukene
Nta kintu afite. Ariko uzi Yesu. Yesu dukwera ategeka isi yose. Ese wowe kuri umuhanuzi. Umuntu ari kuvuga iki? Oya wowe kuri umuhanuzi. Abahanuzi wemera ni bande. Abahanuzi iki gihugu. Narumvise abantu bose njye batunga ino kintu none. None wavuza butemera vuga nabo wemera. Ariko uyu mugabo ubundi amaza kwemera. Ari wombaza. Smart girl. Abahanuzi wemera ni bande no mu Rwanda. Bose wese uvuga ngo uretse gato. Ireka dukomeze. Uwo muntu muri kumwe binavuza simbyumvise. Bari wombaza. Okay. Abona byumvise. Abahanuzi wemera mu Rwanda ni bande? Nemera pastor muri iki gihugu cyacu. Ehe. Antoine Rutayisire. Ehe, wambere. Abandi nibisambo. Eh, nibisambo. Bose. Bose nibisambo. Pastor Rutayisire. Ehe, na Ernest. Ehe. Ernest afite amavuta. Ehe. Ernest uyoboye itore ryitwa Yerayona Church. Ehe. Umupastor ufite amavuta. Abo bonyine. Avuyemo Rutayisire pastor uh-huh. Ernest pastor Ernest nasengeye we rimwe ngiye yo arigisha ona fita amavuta si gisambo ntasaba imana yamugiriye neza Rutayisire nawe afite ibye sinanamubona ariko njya nkurikira ibiganiro bye ibindi byose ni bisambo Claude ako uri kubwira abajuru umukuru w'abajuru w'ikamba Mbwira wagiye kwa Sarongo mu bapfumi yo ngi Yongwe izina rya Yongwe ndamukunda Eh nawe uramwemera Urabeshe ko uvuze ngo abandi bose usikwe urutesera Urambajije kubwiye abafite amavuta batafite iki batiba iki akoze kujya kugira umuntu ngo senyera kuba ngozana amafaranga ufite ibibazo ufite ngozana amafaranga Yesu yakirije abantu kubuntu koko nta muntu agize acikiguza ubona imana ikiza kubuntu Wa mugabo simushaka uje umutunze mikoro simushaka kwambaza jewe akabazo kamwe oya naki bagite ndaguruka oya icyarangaho icyarangaho wa mugabo simushaka ntago mushaka reka muhe mami nawe hano ntago ari bugaragara akabazo kamwe nuko uyu mama ni umuntu mwiza mana yanjye uraho umugisha amahoro y'Imana kubeho kandi nuko uri ku Imana umugisha amahoro yesa abantu ntagira akagero ntarondoreka Imana iguhe umugisha ndakwishimiye mu izina rya Yesu nange ndakwishimiye ubwiza bw'Imana bagite amen ntagameze kakira gisambo cy'umugabo nyicaje iruhande kira gisambo uraryima abantu uyu mu mama ubona ko afite umutima n'imfura nukuri hakokira ni igisambo uranarakemye sha kwiba abantu amwa abantu ngo simatigara ko ntakintu mfite ubona mbiba koko ese simatiga ugira itore ufite itorero ufite itorero ngo nzaze kukubera umukristo oya ngiye basengera ndi umudivantiste umunsi wa karindwi ariko itorero ni ibya kristo nimba wizera ugize ku isabato se tujye tujyana gusenga ugize atiye gusenga hehe hehe nta kibazo abagukurikiye nta kibazo aho wasengera hose ushobora kuba wubahirije isabato y'Imana kandi uko wabikora kose ukomba icyo ukora cyose ugiye kugikorera mu mwami hari akantu wigeze kuvuga kare urimo kubwira turimo kuganira bisanzwe uravuga ngo abagore batagira abagabo Nindushye Imana yo mu ijuru Imana ishobora byose Imana Isaka na Yakobo na Aburahamu uri Imana igira neza guhera kera mu itangiriro Imana wagiriye neza utanga abagabo abagore badushye badafite abagabo n'ukuri kw'Imana uzi Imana kugira ngo uhindukire saa kumi za mu gitondo buri umuntu Imana abagabo abagore bapfaka bamera abagabo n'ukuri mu izina rya Yesu natwe abakobwa turategereje ko ntacyo turumva Imana ariko abagore bafite bashatse bakumva uko abagabo bameze n'ukuri Imana mu izina rya Yesu ngo ubanze ubashumbushe ese simatiga nukumva mama reka nkubwire buriya nata nk'abantu basumbushwa nsengera mvuga ati Imana ni ukuri buriya ikiri Imana yampamagaye yambwiye ngo nari ndyamye nijoro ngira iyerekwa Imana yambwiye ngo nyisengere abantu bari kwaka divorce kuko buriya umuntu akundana n'umuntu ubana nawe bagasezerana amukunda by'ukuri no mu mutima we yego amukunda kuko yagaze arakarahira ati genda kwemeye buriya n'umutima w'ubihamya yego kuko biriya avuga mu byahishuwe umuntu azatsindishirizwa n'amagambo ye kandi azatsindwa n'amagambo ye yego ku munsi w'iki w'imperuka kuba n'uwarigize umugabo ukamubona mana we birababaza
bira mana abagore bindushye wabaruhuye mana ko ari wo ruhura abarushye mana baravuze Yesu nabavuze ngo abarushye nabaremere ngo bazura baruhura ubanzura abagore bindushye badafite abagabo bamera abagabo mana natwe turi abakobwa ntago turumva maridade ntago turumva uko bimeze wende tuzakurikiraho ariko abagore badafite abagabo bamera abagabo so wewe ufite fiance je na fiance fite ariko ndumukobwa yego amen nokuri rega ko ngumbwizo buri umuntu wishwe n'inzara no muntu wariye neza baratandukanye buri umuntu wishwe n'inzara mu butera bate ah koko mwami imana zanabara ariko umuntu umuntu inzara umuntu wariyeho ya arajya atekigena isana ndi kurya ifiriti isana abagani ndi kurya inyama none ntazo yego akamene kamaso ese sima ubunona ha ko wavuze kuri umuhanuzi ariko wavuze ko baye cyane ngo manura ku social media bonu teguriye ko ndabona urava aho manuri eza uraza kuva aho manuri banda gusengera uransengera nanze urasenga bikaba ega Yesu yaduhaye ubutwari n'ubushobozi yego urasenga bigasohora cyane bunde abantu Yesu yahamagaye abahereza ubushobozi none se abantu Yesu yahamagaye bemerewe kunywa inzoga Jenawe ndashaka kumenya oya ngende umuntu w'inzoga na reka ngubwire buriya vino numukobanyi njyewe ngubakayoga sinanywa hose oya vino numukobanyi nihorere ushukwa nayo nagagira ubwenge idindi yawe ubarizwamo iki kwemerera icyo kizagucira hiteka ngende ko nizera niba biri kubuza ngo ntuzakora iki ukagikora ufite ikibazo kuko bibiliya inama hame agenga bizera mu isi kuko tugira guverinoma kimana ivugana nawe Charles ariko umuntu wakwize simati yari yabibonye gute oya tujya tuvugisha ukuri bibiri tubwiye ngo iki ngo nite umuntu uzazama ku musozi wanjye wera n'uvuga ukuri nk'uko kuri iki kuri mu mutima we niba uvuga ibinyoma umutima ukubwira kuri kuvuga ibinyoma ariko ukabivuga hariya abantu bakabyumva abantu bakababyita n'ukuri kandi ari ibinyoma ariko umutima wawe urakurega n'Imana yakuremye umutima wagera ikareba ibyo uri kuvuga ko ari ukuri umuntu azatsindishirizwa n'amagambo ye none se sima anatsindwe sishakumva n'igisambo cy'umugabo wamaretse ariko akakubaza uyu mugabo n'igisambo sima ni wawe inshuti yanjye uri inshuti yanjye ariko umugabo ni igisambo nambwira ikibazo ashaka kuvuga uyu mugabo ntabwo ushaka kuvuga nawe ntabwo ushaka kubazwa nawe wavuze yuko sibyo abantu batararyamana abantu babonye abagabo meme sibyo babakumbura ubu we kuva waba nta mugabo muri aho umuntu twaraye nabyandika muri comment gye ndi imbere y'Imana oya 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 yewe sewa umva wowe iki gisa oya bureke kamata gikubaze wowe wavuze yuko abagore bakumbuye bakumbura nyine abagabo kuko babanye nabo ari abapfakazi uvuga n'abakobwa ariko ubu wowe wowe nka simana uvugisha ukuri ufite ibyanditswe byera uretse ngaba abantu kuva waba uretse nyine kuva waba uretse kuva waba wowe ntabwo uraryamana n'umugabo ku buryo wumva umukumbuye umbwire oya tuvuga iby'ubusugi uracyari isugire duheraho ngiye nubarize rimwe nta n'ikindi bukubaze urakoze cyane vabaho ntabwo uraryamana n'umugabo uracyari isugi ku buryo utakumbura umugabo urakoze cyane ngo nawe tugusenge urakoze cyane ku kibazo cyawe ntabwo ngiye gusengera uri igisambo kuko buri abantu b'Imana ujye mwirindana barambura ibiganza nimba ari umusambanyi akakurambura ibiganza ngaho kinsubize agushyizemo umwuka w'ubusambanyi reka ngusubize kinsubize nimba utararyamana n'ushavuge yego cyangwa wowe iki nicyo nabimbye abantu badukurikiye Yesu matigaro namba mivuga ku kigano cyose nkoze aho nagikora hariho hose kavuga ngo umuntu twaryamanye umuntu agiriye muri ghetto ye azabyandike muri comment bagitaro wowe wabona nta n'umwe oye buretse gato bagitaro wowe wabona nago mbivuga buri gihe bakiti muri rirwana se buretse wowe wagisambuwe bagiti umva nkubaze bagiti si dukwandi ibiganiro aya mwararyamaye je uko mbibona buretse gato ushobora ko waryamanye n'abagabo none wamenye uburyo bw'abagabo gute warabisomye aya nimureba ababwiye ngo ni umufarisayo do acira urubanza wese kuri kurucira abana ariko ngiye ko nkureba bitewe n'uburyo wavugaga iriya nkuru y'abagabo wari umeze nk'umuntu uza abagabo ahubwo barenze ntabwo ndi gucura urubanza navuze ngo ntabwo mbere ngo nzi ikiganiro nakuremye mbona uri n'igisambo mu magambo mvuga ahubwo wani
gutinyesha umva kugubwira wasuka gutinyira isamba ari je nyisubirize icyo ntabwo urabonana n'umugabo isamba gishaka kukwibarata kigakwiba ibyawe ejo kikirukanga wagikura he nyene se ntabwo urabonana n'umugabo smart mbwiza ukuri turi kwiganira nakubwiye ngo nagusubije navuze ngo muri comment bagite dukwane bibaho ubwo bivuze ngo uracyari isugi ntabwo nta mugabo muri abona ariko shita waretse kuvinya amatwi yanjye shitani ko nkwamuruye nka gutwika waretse kuvinya amatwi yanjye bagite dukwane ibiganiro byinshi iki kiganiro umunsi igihe cyose dukoze ikiganiro twa twasoza ntavanga umuhungu twarinya amazi abyandika muri comment oya vugisha ukuri oya turi kumwe vugisha oya ibya comment bireke wewe vuga uti nago turaryama Arumuse ndabivuga. Wewe byihamirize. Uburetse gato. Arumuse ndabivuga. Ari wari wabyandika muri comment wabonye? Ebisambo biva iyo wiye. Yeze na. None uko kuri inkone. None. Inkone y'Imana. None uvuga ngo numubiri wawe ntabwo ugukenera abagabo. Oya ndi inkone y'Imana. Oya numubiri wawe ntabwo ugukenera abagabo. Ugomba gukenera umugabo kugiye igihe wamubonye mwasezeranye ibindi byose na marari n'ubusambanye. Nirari ntaryo giye. Ibi bivuga ngo Oya nta muntu nta muntu ndagirira ari nawe nta musoro uraya ngo ubigirira bega kubesha kamana nubwo n'imyana yose gashira hari umva wagisambo kandi nubwo akura n'imyana yose gashira hari agaku yego smart girl ibibazo biracyakomeza kuri uyu mugabo Shabageti umunsi yasinze oya ni wowe wasinze cyakuva ntavuka n'ubwo amembonye bageti yasinze Smart girl ndakubaza icyaje ngo sibyo uretse gatoya nega kubaza uretse gatoya mubaze icyanyuma n'igisambo uretse gatoya n'icyanyuma abantu mu nguri kino bageti umunsi yasinze n'ubwo amembonye bageti mu mateka yasinze bageti kutanywa waje gusinda ute koko hagati yanje na smart na smart hagati yanje n'ishano uyu munsi ninde wasinze kweri Umusaraba ni wo bendera yacu twabakijijwe twemeye n'isoni zawe tuneshere amavuta wamba warenga no no rero reka nkwibariza kaka kumira shitani bageti yasize mwabantu wewe ntari guhagarangwa ibirenge bikomere umva se mumbwire nuko smart no reka waretse nkakubaza kanyuma ari mwabantu ari kumwe n'igisambo yandeje igisambo bageti yandeje igisambo nazi yo yakuye mwaba umuntu wagisambo reka kubaza ikibazo reka kubaza kanyuma sibyo ubundi mubaze nta kibazo ari kumva kahe ubahe huru wahe huru jewe mvuka mu Rwanda kwande kwa soso ni soni papa ri papa ni kazi itunga gisambo nibyo bisubizo basubiza hanyuma smart ngiye ndashaka kukwibariza akabazo kamwe wenda nage nagiriya abantu Yesu navuze ngo ibyo kurya by'abana b'Imana si byo guhemuka Nimuntu bagitizira kuvuga n'uwo muntu ako se waretse tukabaza ni kibazo kimwe ni mu Kristo wavuze ko bagiti yasinze yanze gukora ibiganiro wavuze ko ibiganiro ni yibye ariko byamuna ni wavuze ko ibyo bintu mwabantu mwe mwasengeye oya ibiganiro bimuna ni ari ibyo bizabyo gitabona ari wavuze yuko nta mugabo muri ari ryamana umva nkwibariza kantu kamwe ikibazo kizima oya uwase ni muzima ari umurwayi Uno murwayi ukumbaza ngo bizima. Okay. Umva je. Ndebera nokuri kwema. Wavuze ko nta mugabo muri aryamane. None ndagira ngo nawe. Azanye ibyo kurya amase na kubwe ngo afite amarari. Aho ni mupe namwe ibintu. Aya nta marari. Ahubwo uno mugabo ufite urugo genda uwo mwana. Ari umva ibintu ari kuvuga. Ubusisi umenye ko ufite urugo. Wangiriye amarari. Oya. Ubusisi umenye ko ufite urugo se? Yesu Kristo. None se uri kumbaza ibyo bibazo ubundi ushaka kunshaka. Nahise urarayi boga. Ushaka kunshaka. Nahise urarayi. Umusore ushaka kunshaka. Ahubwo wagize isoni. Wari igisambo. Wagize isoni. Njye muri gahunda zanjye ni umuzungu. Eh ni umuzungu. Nahise urarayi ndi umwirabura. Reba kuri ufite n'amabinga. Ye baba gize. Ufite amabinga. Bagiye kuri kamera abantu bakakureba. Yagiye kuri kamera abantu bakareba umuntu turi kuvugana koko. Umva gita sinda neza umuntu ufite amabinga. Ufite amajimbo koko. No no reka gwibarizaga. Ibyo ibyo tunabive. Ariko wavuze nk'umuntu ufite ikibazo cy'umubiri. Ya nta mubiri ufite amarari afite wowe. Ufite oya. Oh, amarari wowe. Wowe ufite ikibazo cy'umubiri. Reka mwibarize akaba. No, wowe reka jya mwibarize, sibyo? Mana nyine. Ubu ngo kuva wabaho, watugiye kugera utarabikora. Ubu nta muntu uragutereka. Mana yagiriye neza abantu bayo uyu mugabo mumpera. Kunyurwa.
Tupafite shitani yumuraya, ni yumusamba, ni yumuchene karande, ni zina rya Yesu. Mana avuze ngo dusenye ibicaniro mu izina rya Yesu. Ibicaniro byanyu ndabisenye wa mugabo we. Shetana viwanyu uwakira ubugingo bw'Imana, uwakira ubugingo bwa Yesu, uwakira imbaraga z'Imana amararo yareke. Ungiriye amararo nibwo kwa mirombo. Oya nta amararo. Ariko mwabantu ubu umuntu agira amararo ubona. Tega abantu barayakuntu bagowe. Mana ndagushimira kwangiza inkone. Mana uri inkone. Ndagushimira kwangiza inkone. Nuko ni kw'Imana. Yo. Mugabo we. Na nikindi nakubwi. Umusaza. Imvi zabaye uruyenza ariko umva amagambo ufite n'ukuntu ako wajyana amagambo uvuga bakayareba bakareba n'ukusa koko none umva nkubaza usisha kubazwa ase wanze ko nkubaza umva ikibazo kimwe gusa cyane umubaza ariko se we kuki wanze ko bakubaza ngiye guhaguruka nigende oya bibiranye reka njye kumubaza umubaza n'ikibazo kimwe cyanyu kimwe cyanyu icyopasa ni gice mu kamarari oya ha reka ni kimwe gusa reka nyikubaze ni iki kimwe sibyo urukumba akuntu mbaza ntabyemeye kubera tubo gaga ariko ndabigusabye oya ndakwangiye uranyangiye kubera iki ngombira impamvu ubundi nyangiye kamarari oya ntabye amarari nifite diamond ubwo wangiriye ubwo n'izina rya wagize ubwo yewe ehe ngaho reka nkubaze umuntu ufite amarari n'amugira ubwo oya nyine wangiriye ubwo ufite ubwoba Nimo ndabibona abantu se badukurikiye ne babyumva ko ufite ubwoba. Ngareka nkubaza ikimwe. Ni kugira ubwanda kubyara gye. Tumubaze. Eh wavuze yuko namukunze ugira, wavuze yuko nta muntu muraryamana kuva aba. Ariko turahera kubyo wavuze. Buretse se. Kirabaza ngo wumvishije. Oya, ubagita winunguru. Buretse se. Kuva wagira muri industry. Oya winunguru. Buretse se. Oya nimwumve. Kuva watangiye. Kuva watangiye kuri social media. Na muhungu numwe uragutereta mu diaspora cyangwa ubona abubona muri social media. Wenda turashije. Wenda ngo umwange uvuge ngo ndakwanze. Na Yesu ne turamubyara. Eh? Oya nyine nge ndakubajije. Arahari se. Oya urajya kwimbaza bigenewe nuko ahubwo none se ubwo ibyezo cyo bakti ibyezo cyo yaba yaravuze byaba ari kuri none kutabona umugabo nimba nta muntu gutereta nange ndaramanya na Ezekiye kutabona umugabo nimba urinze ubisaba ugomba kwisunga tugasenga Imana tukagira neza bakti nibyo tukakira neza y'Imana nimba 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 umukobwa nimba uyu mukobwa nimba uyu mukobwa Bagati yabaye isamba. Bagati mwe mu bisamba ari mama ya kwijuma n'ishobora byose jyawa. Nibyo Ezekiye yavuze nibyo. Si ubibonye? Uyu mugabo asho ugishobora kutazabona umugabo. Iki ni igisamba nka Ezekiye. Oya. Uca yiteka iki? Oya. Ushobora kutaza. Nese nimba nta muhungu uragutereta. Oya ijambo ry'Imana rire. Nimba oya oya. Tubwire nimba ari abaguterese ukabahakanira. Barahari se? Barahari? Ntabo nabo bakti. Uyu mukobwa baramutereta buri munsi ntawe baramutereta oya ntawe ngo dodo n'uri se katubwiye ngo dodo ntawe ntabwo mugabo ufite abazo ntawe naguza naguza abona umugabo Ezekiyeli komeza imihigo uri kumva ibyo wahanuye ubigumeho uyu muhanuzi eta gusomera cyane twe mite ngusengera eta guteza imana ahita ubibona uyu mugabo mwita natuye oya oya atuye yitwa ijambo ry'Imana ngo uba uwiteka akora ibyo gukiranuka amanga se Imana iramwemera amanga se Imana iramwemera nimba usenga oya kuko ari na jambo Imana ivuga ngo rihe wemera ko ijambo iyo uko ari 138 yaba gukoresha Imana ivuga ngo rihe amena oya amena avuga ngo amena kuko ari na jambo Imana ivuga pasiporo yawe yinyereke Jewe yinyereke. Mese pasiporo nge nayigendanye. Oya yizana. Nge ndi mu gihugu mu rugendo ngiye gufata. Yizana. Oje fata urugendo. Ese kunye na pasiporo? Yizana. Ngo uzikwa uzikwa mu kwaga na kazi. Oya sana pasiporo. Ngeje muri America. Ibi ni ibitangaza Imana ko. Imirimo izagendana n'abizera ni imirimo n'ibitangaza. Amen. Kuko ari ndajama Imana ivuga ngo riye. Eh. Ndakugarukiye noneho. Nuko ari wacecetse. Uyu wameze nka Pastor Claude. Umwirinde nuko atajya ku ma YouTube. Wowe ntazagukubitirayo. Wowe banyaha amagambo menshi. Ngiye nagwangwitira. Kwa mugabo we. Yesu njayo. Akira Yesu Kristo nk'umwami n'ubukiza. Ngiye naramwakiriye. Ukaba ufite ubujiji. Ubu Yesu. Ngo Yesu ubundi kuvuma ubundi ibi. Ninde wakuvumye? Oya ndi kukubaza. Oya Bibiliya. Ninde wakuvumye? Ah ah ndi kukubaza. Ninde wakuvumye nyine? Oya uwo Ezekiye uri kuvuga ngo yaramvumye. Oya Ezekiye ariko nuko njye nayishingiye kubyara rimwe bajije. Usomeje ijambo ry'Imana. Icyo umuntu abibye ndi cyasaba. Ariko Ezekiye nawe ararisoma. Ah ah. Oya. Kandi nawe wose wavuze bararisoma. Kandi nawe iyo bagiye kuvuga. Oya iyo bagiye kuvuga nawe baravuga kuri igisambo. Ndeka nkubaza. Ah ah buretse gatoya. Iyi ni Bibiliya amahame agenga abizera mu isi. Uyu ni umuyoboro. Ni umuyoboro. Ariko hari n'abatayizera. Buretse gatoya.
nibutayizera ntago turi kumwe hari nabatayizera uwa sarongo yamambagaje bonaga miliyoni ngo nemere gupfuma ubwe ndamubwira ati niko yakubwiye ndabwira ati nonano sarongo mwizina rya Yesu Imana ngo rero mwijuru ifite miliyari ifite miliyari yarakubwiye ngo aguhe miliyoni utwaye n'ubushobora buretse gatoya buretse gatoya yewe hari ibintu bitazanyanduza hano mwese uravuje kuri wowe niba wizera ibyo kuvoma ufite ibicano byo kwa so kwa nyoko bituma uhora muri iyo karande wizengurukaho kuko umuntu icyabivya n'icyo sarura n'imuvuma abandi nawe iyo uzavuma yabivuma izakugarukira abana bawe urugo rwawe kuko n'ibicano wenyegeje bizakugarukira n'abana bawe yego yego reka ngumve ijambo ry'Imana rivuga muri mu migani mu maganya ya Yeremiya wetse wumve badata bakoze ibyaha ntibakiriho ariko tugira gute buretse gato reka ngusomere cyanditswe wa mugabo we tuye tugenda mu byanditswe nimba yari amahama agenga abizera mwisi tuye dusoma icyagize gute icyanditswe buretse nkumvishe cyanditswe uko ijambo ry'Imana rivuga mwagiye musoma ijambo ry'Imana mukumva iki ijambo ry'Imana rivuga umuntu akubwira ngo nsengera warangiza tohereza amafaranga wohereza ituro riremereye Yesu Kristo cyerekaniwe n'iki ni ukumaraho no gutsemba no imirimo ya Satani akayimaraho yego niba umuntu Yesu yabahaye ubutware bwo gusengera abantu akabagirira icyizere ubutura si umurimo wa Satani nawe urimo urabivanga none nari ntangiye ariko ituro ni ngombwa ariko bisibiba Yesu kwakije abantu nindi bamuhaye ituro Yesu ageze mu rusengero ntiyagaye abatuye bike ah oya reka tuvugane yageze mu rusengero agaye abatuye bike mu rusengero uri kugaragara kuri wa mugore atuye bice yari afite yego ariko icyo gihe harimo umufarisayo hakabamo n'uwo mugore atuye icyo afite umufarisayo yikomaga ku gituro oya ntago ari ngo ntanganga watanze denari yo rimwe watanze amazahabu ituro ni ngombwa kandi na bibiri isaba amatu oya ituro mu rusengero Murusengero. None se ubu ngubu aha ngaha kuri YouTube ni mu rusengero. Umuntu aje hano ngo umusengero kuri YouTube agomba kuguhitura. Jyewe nta muntu nzakitura. Nuko utari umupastor. Ese undi wakakitura utari umupastor. Amaturo agomba kuguhitura. Nawe ni umupastor bajye bayagwa. Oya. Ariko nuri pastor. Iki ijambo ry'Imana rivuga. Bibiri bivugira. Abapastor mujye mwaka amatura ahubwo menshi. Iki ni gisambo mwa bantu n'icyo cyari gisambo turi kumwe. Oya nibyo. Bati nibyo abapastor akuriye amatura. Baba bate. Nawe ni mirimo bafite. Umva ko rubirivuga. Muri marakira bavuga mungerageje. Mungerageje cya 10 n'amatura. Icya 10 n'amatura. Eh murebe ko ngorore migomoro iva mu ijuru. Ariko ibyo n'ubushake bw'umuntu ntago ari itegeko. Umuntu akubwira ngo tanga iteruro ngo remereye ngo gusengera ibyaha biterwa nawe. Wese kucyubyumva ubu uyu muntu murumva ari umuntu w'Imana ariko wari muragaye amaturo kandi amaturo ni ngombwa kugaya amaturo mu rusengero wese nuyatanga urusengero oya wowe ntabwo uyatanga mu rusengero nanjye ntabwo uyatanga none se uyatura Imana cyangwa uyatura abantu umuntu akubwira ngo nsengero oya oya uyatura Imana cyangwa uyatura abantu Imana yari yamanuka mu ijuru ngo uze mu giseke kurebamo ariko mwagiye mutubwiza uko wirwanya abantu batanga amaturo nawe uyatanga tega amatwi wumve umuntu akubwiye ngo sengera ngo uhereze ituro riremereye Yesu ibi birivuga iki mwaherewe ubuntu namwe mutangira ubuntu yego siko birivuga hanyuma hari n'abandi bivuga ngo nimujya gusengera abantu buretse ese mbikubwire Yesu niwe wabivuze buretse nawe urambwira bibiri avuga ngo mwaherewe ubuntu namwe mutangira ubuntu ndabyumva ibyo ikindi cya 10 n'amaturo ni mu rusengero kuri pasiteri wawe cya 10 ugomba kujya pasiteri wagushumbye ndakemera nange igihe uzicaye hano ndese ugomba kujya pasiteri wawe none se reka nkubaze buretse gato abisirayeli bari mu butayu batuye mu ruhe rusengero buretse gatoya buretse gatoya Yesu yavuze ngo ntago naje gukura amategeko ahubwo naje kuyakomeza yego naje kuyakomeza n'amaturo arimo ariko nyumva ntago yaje kudoka nawe yaje gukomeza amaturo none se wowe uraka umuntu ngo wereze ituro ngo kugira ngo umanze gusenya niba ari umukenese niba adafite ikintu ese bakene ko Yesu yanavuze ko bazahorana natwe ibihe byose ubwiye umuntu urambwira ati ni umushomeri nsengera mbona akazi ngohereza ituro remere ndari guhana ndi kuwehe n'akazi mfite kandi birivuga ngo wowe ubu natangira ubundi reka ngusome ijambo ry'Imana ariko umukire wagomba kuritanga uretse gatoya ijambo ry'Imana riva mu maganya ya Yeremiya ibice byaho bitanu umurongo wawo wa kangahe wa karindwi bivuga ngo ba data bakoze ibyaha kandi ntibakiriho natwe twikoreye ibicumuro byabo umunani abagaragu nibo badutegeka ntawe uhari wo kuturokora ngo adukure mu maboko yabo icyenda ibyo kurya tubibona duhaza amagara
kubw'inkota yo mu butayu icumi umubiri wacu urirabura ni nk'uyu inkono bitewe n'inzara twokamye amen yego iso nimba yaraterekereye nyabingi iso nimba yaragiye mu bapfumu uwo mugozi so icyo bicaniro so yagize gute yacanye niba utabaye maso ngo usenge usenye ibyo bicaniro n'urwa bishop bisagukurikirana Aburahamu yanze kuba maso arangije ibitambo biraza birajya ariko se umburetse gato ibyo nabyumvise reka nkwereke smart girl sibyo uyu mugabo uri kukubaza nyaje imyaka 800 kutaba maso smart girl yabagite kwasinze nanje none wagati byakunaniye nemeye ko ngana n'icyo gisanzwe reka tubane mu bwire byanjye okay wait gatoya uyu nguyu mugabo urimo kwita igisambo yagukunze uramuzi uramubyara yagukunze aya nkunda iki si cyo ko ari igisambo yagukunze arashya gutereta n'umwanga nakazi kawe ngo ufite umugore Na mugore afite. Kacina na Yesu Kristo wa Nazareti bazimo ndatwika ndarimbura ndarandura ndatwika ndakongora kati kacina na Yesu Kristo wa Nazareti. Nkuko yari yishe abahanuzi ba Bayali mu kibaya mu izina rya Yesu nishe bitavuga Imana byose kuri uyu mugoro. Tuye no mwije mwanunza amatara. Claude ejo bundi yavuze ngo arashaka umukunzi. Ngo umuntu uri tayari ngo ubu ngubu akeneye umukunzi. Claude. Claude arashaka umukunzi. Ari ku isoko. Kandi nawe ndabizi neza kushaka umukunzi ngo uri single and searching. Claude. Hako mana abantu basuzuga amavuta y'abahanuzi. Mana wabwiye Yosuwa ngo uratangira kumukuza mu maso y'Abisirayeli. Uyu munsi wa none nicaye kuri kamera. Bagiti tuzonye guhura ari ibyo wakoze bimwemeza ko nahamagawe n'Imana. Kunya turaho abagabo bapfakazi, abagabo babyaye umufiririzo, bakabyara mu ndare, bakabyara hehe mana. Urabuze ngo ibyo kurya by'abana b'Imana si byo guhabwa imbwa. Haleluya. Ababyaye mu ndaya ni bande? Haleluya amen. Haleluya amen. Imana ishimwe. Imana nziza ibihe byose zatugira neza. Izi kibanze kamenya n'igiheruka. Ongera kumbwira pasaporo. Ako kantu wafashe nga hariya hasi na gaki? Na ga pasiporo? Ako mu mutinda gira pasiporo do. We kamera ma yifotore. Sematigara Imana yamaye pasiporo yamwe ngo zanyuze indege. Niko nyumva imatitire mihaye mwabantu mwe mwayaretse ntamagawe n'Imana iyo pasiporo mfite amakuru ko ufite umuntu uri hanze umu diaspora agiye kugutwara vuba sinzi sinzi no gukora mugiye wihanye nibwo nzongera kugwara kwa hano afite amagambo yo kunuka muri comment muri injiji urakese mwariye bashobora kuba bashonje Ahubwo bahaze niyo mpamvu bafite na time ku muntu ushonje avuga amagambo mabi ariko umusinzi nawe aravuma cyane umuntu usinda mu izina rye vena n'umukobanya bana mwaretse gwe imana yaturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigendere mu kijambo ry'Imana ivuga mu Efeso harya na kahe wanyoye uyu munsi Okay, basi. Reka turekera ngaho, sibyo se. Nge ndashaka ko dusoza ikiganiro. Ngira mwene data ngwa fantasy turo. Ngwa veruje. Uyu mugabo ikibazo kimwe cyanyuma. Tuti nasoza. Ako ngura kantu ka ruzungu. Abantu banywe inzoga bazabona imana basinzi. Kodore wala yakaze zotonzwe n'inzoga mu muhanda no kugenda uhenagurika inshuti yawe ikumenyera gacupa nutekereza na rimwe kuhaza zahawe Ndano ni ikibazo kimwe. Uzababarirwa, uzababarirwa. Smart girl, mu bibazo bisanzwe ngiye ni kimwe gusa. Ako subaza ibibazo ubundi we nta bibazo ufite. Ndiko ibibazo. Nanjye ubutaho uzazumbaze. Oya ndikukubaza. Ubutaho nyine uzazumbaze. Ibibazo uzazumbaze ubutaho. Nimba mbifite cyangwa ndabifite. Hanyuma wavuze ku byumuri oya reka twiganire sinaguha uburenganzira wowe nta bibazo ufite ibibazo ibibazo uzambaza ubutaha uranyuzwe eh arabifite niyo mpamvu ari kubaza iyo imbaza rero
hanyuma ari ibibazo nta afite ibibazo abarindushye wimbaza dore smart guy okay nagize amatsiko nkimara kumva ko uri umukozi w'Imana ukora umurimo w'Imana koko wangu namwemeye kumbaza koko sibyo hanyuma muri maki cyanyuma kirabaza ngo abantu barwaye babaza na ubahaye ijambo abantu barwaye bafite ikibazo abantu bafite depression Ni cyane ko vuga nawe. De depression. Mano vita de depression. Mano vita de depression nuko. Kandi na bagita vita de depression. Imusi yasinze na niwe kiganiro. Vita kandi afite umugore uba mu bazungu nuko kuri kuba kumva vita ko vita amafaranga. Ubu wasinze dudu bwongo kubera iki koko? Yangwe dudu bwongo. Bagita ko vita amafaranga. Kandi wasamuzabikata. Wavugije uzabikata oya nabyo ubu umwe dundu mwa ko kuri munya amafaranga bagite smart girl niyo wasinze uyu munsi sinze kanwa nyoye ufite morale zitabaho ajye bagite ndi kumubwira ukuri izi morale ufite zavuye hehe abone mu nyumvira umurwayi akeneye muganga bagite waje ngakurambara ibikanza ka gusengera fuka mahana rekanze ngaho turebe fuka mana gusengera rekanze mana gusengera bagite oya ntago ansengera rekanze shitani dore shitani zwaze muje ko musengera rekanze izo ni shitani ufite rekanze barebe maso yacu nje nawe ninde sha na maso yatu ku smart girl ye baba we okay asante sana nacho umeze neza umeze neza smart girl aho ne te muturagara mwene butera ubwa membonye bagite yasinze Nuko mane mu muri cyangwa giti ni agasinda nuko anya ibiganiro byinshi ariko umunsi ya benetse yanwe dundu ubwongo mbwira umuntu umwe dundu ubwongo afite imodoka uwoye na kabera koko ufite umushoferi gutwara bagete ufite umuntu uri gutwara neza cyane atasinze ese umuntu ugira umushoferi agomba kuba yasinze ukuntu kabera yavuze umuntu wasinze ntashaka umushoferi umutwara oya nge ndi muzima ariko mfite n'umushoferi yasinze ushatse umushoferi uri muzima kandi ufite perime nyine kuba ufite umushoferi ni umuntu wagufasha gutwara imodoka okay smart girl Njewe ikintu nagusaba guye munsi no kugabanya imivumo. Urimo kuvuma cyane abantu. Bibiri ravango. Aba banga mwasabira umugisha. Claude waramuvumye. Urajyagazonya kugira miliyoni. Dorawo nice mwene buti. Kubera iki strategie? Nakarekare kafite umunyinze za cyeri. Amavuta ye muzayareba. Nazamura views ze muzansuzugure. Dorawo nice mwene butera umuturage. No ni wowe zizamuraga? Oya namusengera nkabate bagiti. Nani yagoca muri inzira. Imana ni kuvuga gutya. Nano fite eza cyari w'igisambo nawe yagwandiriye amafaranga nawe w'igisambo uri kuvuga iki embwira embwira mani ejo none fite anniversaire bagite ejo bundi zangura anniversaire kuri 26 urashaka nange uzavuge nkaho ndi baguhaye matora uri igisambo uzaje hari nti so ndi mushaka kunyiba ushaka kunyiba se nta kintu nyifite oya nta uyu munsi ufite tikuri rwose reka nkureke ujye kuruhuka reka nkureke ujye kuruhuka smart girl ikintu mu muha cyanjye nawe dusengere ba street dusoza ikiganiro basengere mana y'umwijuru mana ishobora byose mana ikoma imana ikora imirimo ayiwe uri mana yabwiye ya best uramwanga uzamwagurira imbogo uramwanga uzamu butunzi buri ahantu wahishwe Haleluya amena smart girl umugisha ukoze iki kiganiro abazimu ndabirukanye mu izina rya Yesu nabaga turi imbere yanjye ndamwirukanaho mu demon wo gusinda mana n'ubwa mbere mbonye yasinze mu izina rya Yesu Kristo iki gisambo cy'umugabo sinzi yo cyavuye ndasenze ngo umwaga kize gafatika mana ishobora byose kandi mana iri mu ijuru mana ikora imirimo n'ibitanga Senge Pastor Ernest umukomeza mu mavuta wamuhamagariye Pastor Ernest arigisha neza umuhumugisha Ntumuhe gusa n'abiki giye mana mu mwuka wawe wera gumye mukoresha imirimo n'ibitangaza mwami Imana ishobora byose uzi kibanza n'igiheruka Haleluya amena nasengeye mu rusengero rwe mana n'ukuri avuga ibyo gukiranuka Haleluya amena abantu mujye mu rusengero rwe Sengera n'umuntu waguhaye aga primus uyu munsi. Cyangwa primus mu izina rya Yesu. Vino n'umukobanyi bagite. Okay. Asante sana kuba urimo gukurikirana Big Town TV turi kumwe na. Abazimu turabatwitse turabarimbuye. Vino n'umukobanyi ushukwa nta gira ubwenge man.
imana ikore makwa akore imirimo abarimo gukurikirana Big Town TV abantu ko imana baremye yabaremye ibaremye imirimo myiza muri Kristo Yesu kujya mu yigenderemo imana nti yakuremeye kuroga nti yakuremeye gusinda nti yakuremeye ubusambanye gutwara abagabo babandi mukobwa uri kumurikira imana zagomba kugukwiriye zakugirira neza nanye gihozo ntegereje imana nawe tegereje imana n'ukuri wowe wakunza umugore ugakunda umugabo mugasezerana ntabwo imana yavuze ngo mukundane ejo muhane divorce mwakoze ubukwe imana yabaremye ngo mukundane Hallelujah. Amen. Asante sana. Kwa hivyo mkulichana Big Town TV. Sachenda imana, we sachenda. Sachenda imana, we sachenda. Isaya sachenda, Yesu wabuza ngobyo sabira ranjiji. Mujia musenga, musaha sachenda, muzaba nimbaraga zimana. Yego, yego. Sachenda imana, kwa hivyo tanga. Yomu ya wabuza ngwa izi nzira nyulamo. Nimara kungerageza zavamo meza ngisahabu kibazo nubwo mwasuzugura imana yarampamagaye haleluya amen ibisamba simbyitayeho je mani zangirira ne nabizi ku mwami imana sana bahara nicyo gituma na mwara we yesa 57 cyo gituma na mwara cyo gituma ngomera amasonya kamera nkuru tare we zikisore zitazankora unsinishiriza ndi hafi haleluya icyubahiro niki imana haleluya amen Haleluya amen. Amen amen. Nirukanye umuka yunza bakuri bagite businze n'ubuna bya Yesu afite umugore mwiza n'ukuri. Bagite nabakoze ubukwe nkabane imodoka yawe ukoza ukoremo ubukwe ifitemo n'intere. Yana ndo ndica mu modoka ifite intere. Umuntu wahaye gihozo ka meeting uyu munsi yakoze nabi cyane. Ni bibi cyane. Nuzongere wa muntu wahaye akayoga gihozo uyu munsi. Wakoze amakosa cyane. Mwakoze cyane gukurikirana Big Town TV. Yesu Kristo afite ubutware n'ubushobozi. Abasimu bari muri muri bagiti ndabatwitsa mwese narya Yesu. Pyo. Boje kuzimu. Murakoze cyane. Muza muri Kristo Yesu. Bagiti we yo shita kugamana no gusa. Reka soze basigane. Ufite shitani umva amagambo vuba. Murakoze cyane. Murakoze cyane gukurikirana Big Town TV. Murakoze cyane. Yesu ashobora kuzaga sanga mwa. Yesu yanze ko dusoze ikiganiro. Murakoze cyane. Yesu ashobora kuzaga sanga mwasinze. Bagiti. Ufite inzoga. Ibisindisha ni bibi. Ni bibi. Amen haleluya. Eza kiye ni wonya kunyina nza kukomeza. Abagurisha lucky gene kubakozi b'Imana muraho. Bwo mwakoze bakoze ko be cyane. Jehoza wacu turamukunda cyane. Muzareke kumukorera ibigi. Asante sana mwakoze cyane kwa rimo gukurikira Big Town TV. Until next time. Yanze ko dusoze ikigare ko reka tugisoze gutya. Bye bye. Ciao ciao.